Bahuhira mu gihe gikwiriye, nko mu cyumweru ugasukaho utuzi dukeya tutari twinshi, ukigenda, ubundi ibihumyo bigakura. Haba harimo amagi Mwese ndimba. y'ibihumyo atari munsi ya 600. Ibi ngibi ni tuba turashishikariza kugira ngo abantu bahinge ibihumyo mu rugo iwabo, bagire imboga ziryoha, utakwirirwa ujya kugura imboga muri butike cyangwa mu isoko, kuba ufite imboga iwawe. Ufite nk'ibihumyo imigina itatu, uba ufite ku munsi ushobora gusarura ibihumyo 9. Ibihumyo 9 iyo byagusarura n'umuryango. Ntabwo iraza. Nubwo mwaba muri abantu bamwe. Hari noneho hagashira ukwezi kumwe, abiri, atatu, n'atanu, atandatu, arindwi. Kandi kubera uburyohe bwabyo, ntabwo ushobora kongera kurya amashu. Ntabwo warya amashu ufite Ntiwakongera ibihumyo. kurya imbwija, ntiwakongera kujya kugura ubunyobwa mu isoko cyangwa iki, ngo abana bawe bakunde babone vitamine. Ni ukuvuga ngo uba wifitiye imbuga iwawe usarura uko ushaka, itagukosoma ibintu byinshi ntabwo.